lasane yene ave Batsinze satanu mubiri hamwe n'ibinyoma Bazakirirwa neza mu bikari byo mu ijuru Basinyegwe cyangwa mwacyubwe n'igihugu Bazaba banesheje urugamba rwo mu isi Batsinze satanu mubiri hamwe n'ibinyoma Bazakirirwa neza mu bikari byo mu ijuru Basinyegwe cyangwa mwacyubwe n'igihugu Bazaba Izo kwizera ubuzima hamwe n'imiryango Bahanganye no kwangwa ariko barihangana Bahanganye n'ibyiza byaje ari nk'umutego Bazaba baragwanye bagarike n'inamike Izo kwizera ubuzima hamwe n'imiryango Bahanganye no kwangwa ariko barihangana Bahanganye n'ibyiza byaje ari nk'umutego Mama nitsi vendera, niyo mategeko yayo,
ngaho nimwicare kandi tunasangire. Mwangejeje inyamaswa n'igishushanyo cyayo, mwanze gushyirwa ikimenyetso cya wa mugome. Mwamanitse ibendera niyo mategeko yayo, ngaho nimwicare kandi tunasangire. Murararitswe muze duhabwa aho kwibera, hatarangwa agahinda mumunezero mwinshi. Murararitswe muze mutumiwe kuruka mwibagirwa ibyago byose na Mariya mwarize. Abapfakazi muze imfubyi namwe muze mwicare kirimwa bo mwarahangayize. Indushyi mwese muze mutumiwe kuruka mwibagirwa ibyago byose na Mariya mwarize. Abapfakazi muze imfubyi namwe muze mwicare kirimwa bo mwarahangayize. Mwicare kirimwa bo mwarahangayize. Mwicare kirimwa bo mwarahangayize. Ishari nubibone mureke tubihunge, ubibone nibwo bwate satani kubahera. Ishari yo ni nk'iki mu ngojo mu magufa? Niba ari ibyo gutinywa bavandimwe bana b'Imana, ishari nubibone mureke tubihunge, ubwibone nibwo bwateye satani kubahera. Ishari ryo ni nk'iki mu ngojo mu magufa? Hunga hunga ibyo byacu tubihunge, ubwibone n'ishari ndetse ni ngombwa. Birubanije rwose gukira, Yesu mazabikuneshereze. Hunga hunga ibyo byacu tubihunge, ubwibone n'ishari ndetse ni ngombwa. Birubanije rwose gukira, Yesu mazabikuneshereze. Niba
ushaka kumenya icyaho bujyari kibi reba Yesu ku giti aho yababarijwe wibaze ku rupfu rwe rubirukoje n'isoni maze wiyumvise imbabazi nyinshi twagiriwe. Kumenya icyaho bujyari kibi reba Yesu ku giti aho yababarijwe wibaze ku rupfu rwe rubirukoje n'isoni maze wiyumvise imbabazi nyinshi twagiriwe. Hunga ubwiza byacu tibihunge wane nishari ndetse nigoma niruhanije rwose gukira Yesu mazabi kuneshereze. Hunga ubwiza byacu tibihunge wane nishari ndetse nigoma niruhanije rwose gukira Yesu mazabi kuneshereze. Uwiteka dutabare Satani ye kutunesha mu ntambara turimo yo kurwanya icyaha nta mbaraga dufite twebwe abana b'abantu dukeneye gutabarwa na bwa buntu bwawe. Uwiteka dutabare Satani ye kutunesha mu ntambara turimo yo kurwanya ibyaha nta mbaraga dufite twebwe abana b'abantu dukeneye gutabarwa na bwa buntu bwawe. Hunga ubwiza byacu tibihunge wane nishari ndetse nigoma niruhanije rwose gukira Yesu mazabi kuneshereze. Hunga ubwiza byacu tibihunge wane nishari ndetse nigoma niruhanije rwose gukira Yesu mazabi kuneshereze.